Red Blue JD. Twahoze kenshi munsi y'ibirenge byanyu, mwabaye ba mbere mu kuturiramo urwango, kudutura twacu byariramo kuri mwe mu gihe tutari tuzi ibyo ari byo. Mwadukubise ibiboko twicwa n'inzara kubwo ubucakara mwadukoreye imyaka myinshi twakoreye ironda n'ubunama. Mwatwiciye inkwane n'abananiraga ko twe namwe tureshye. Intwari zacu mwazijije muri gereza ngo zikunde zive ku izima, ntabwo zigeze zicika intege mu guharanira ubwigenge bw'ubwoko bwacu. Mwatwangishije abavandimwe tuvukana, mutereka arekuye nimuhuje ubwoko. Ibi byanabaye intandaro y'urupfu rwa bamwe muri bene wacu. Mwifuje ko duhora hasi cyane yanyu, abagerageje kuzamura ubwoko bwacu ngo nibura bugere aho bugera, mukabesha disi batarakabye inzozi zabo. Tubabazwa kenshi no kwizihiza amasabukuru y'intwari zacu, nubwo zimwe zapfuye urupfu rutasobanutse. Gusa hari umunsi muzarambirwa kwica bene wacu, umunsi muzarambirwa kudutoteza. Tuzarushaho gushyira hamwe nka bene wacu, maze izi ntwari zacu zatoteye zabe impamo. Gusa twe ntabwo tuzatuma muvuga ko mudashobora guhumeka. Tuzarwanya byinshi mwe mwimakaje, maze tuze imbere uyu mubumbe twarazwe na Nyagasani. Umunsi umwe natwe tuzayobora isi. Igihe cyageze Afurika. Kugikora ikaze mwese bakunzi ba Red Blue JD. Aka ni agace kacu ka kane k'inkuru yacu isi mu biganza bya Afurika. Ni inkuru mpimbano ariko igice kinini cyayo gikubiyemo ibikorwa by'intwari z'umugabane wa uruhu rwirabura. Njye wikugezaho nitwa Ndahayo Aristide. Mu gace ka gatatu Dorokavirusi kamaze kumenya ko yarangije gukorwa, igisigaye ni ukumenya igihe izagera muri Afurika. Ese nihagera bizagenda bite? Reka dutangire inkuru yacu. Tugaruke kuri ba banyabwenge bagiye kubwira umwanzuro abami bombi, abagabekazi n'abaturage bayoboye imiryango. Ni umuhango ukomeye cyane ibwami. Nyuma mwaka wose turi mu bihe twafashe nk'ibidasanzwe, aka kanya twabonye igisubizo. Twakoze ubusenguzi turi abanyabwenge 600 ariko twifashishaga n'abandi baturage. Twagiye ahantu henshi mu gihugu tukibaza impamvu batubujije kubaka kuri ariya mabuye. Iri buye urebye ubwaryo ubona ritandukanye cyane n'andi mabuye. Ni ukuvuga ngo ni ibuye ry'agaciro kurusha andi mabuye yose tuzi. Twahuje ubwenge cyane ko ngo abagiye inama Imana ibasanga, twasanze iri buye ari bwo bukungu bwacu. Ahantu hose hari amabuye nk'uko twabibonye, niho hari abazungu bakize ibirindiro, niho hari amazu yabo. Umunyabwenge wari uyoboye abandi bose yamagaye umuntu wari ufite zahabu azereka abari barabo. Aya mabuye mureba, twasomye cya gitabo batuzaniye ngo ni Bibiliya, dusanga burya arimo. Amafaranga aho ngo ni Yuda yagambanishije Yesu. Twasanze ari ifeza. Ifeza twatekereje ko ari bene aya wenda. Gusa muri iki gitabo amabuye rwose afatwa nk'ubutunzi. Nufata icyo gitabo cya Bibiliya ugasoma mu Bakorinto ba mbere igice cya 3 umurongo wa 12 kugeza ku 13 n'ahandi henshi muri icyo gitabo, ari amabuye afatwa nk'ubutunzi. Aya niyo dufite bashaka gukoresha ibyabo, bakatuzanira ubuntu butoya nyamara bo yakoresha ibintu bihambaye. Kutubwira ngo baraza mu gihugu cyacu kubw'urukundo ni ukutuyobya no kutujijisha. Icyo twabashije kumenya ni uko iyo ari yo mpamvu baza aha ngaha. Burya natwe dufite umutungo kamere ariko ntitubimenye. Abantu benshi cyane bari bari aho babakomeye amashyi, bamwe babyina imbyino zabo, abandi bakomeye ingoma n'ibindi by'umuco wabo. Bari bamaze kumenya ibyo abazungu babashakaho. Ngira ngo nk'uko mubibona, ubutaka bwose dukutuyeho ni ubutaka bw'ikirwa kiriya nyanja. Nta mpamvu n'imwe yatuma tuvuga ko mugenzi wacu tudahuje ubwoko. Ibyo bintu byo kuducamo ibice ngo bamwe babe mu majyaruguru abandi babe mu majyepfo, ngo uba mu majyaruguru ntavugane n'uwo mu majyepfo ngo turabanze. Mu gihe tumaze mu isesengura twasanze ibyo ngibyo ari ukuturemamo urwango, bityo iterambere ku hazaza hacu rikagenda riyoyoka. Kuko buri kintu gituma igihugu gitera imbere ni ubumwe bw'abaturage. Abaturage bari bari aho barimo n'abarimo, abaturage bose bari aho barimo n'abami bombi muri ibyo birori bitagira uko bisa, bakumye amashyi, bavuze impundu byerekana ko ari umuco wabo kandi bishimiye kumenya ukuri bahawe n'abanyabwenge. Umwami Hasani wa kabiri yasaga urugafata ijambo
kudacika intege nicyo cyonyine cyatuma ugera ku ntego wiyemeje mu buzima. Twese turi umwe. Nta mpamvu yatuma ducikamo ibice ngaho mu gice cy'amajyaruguru bagira ubwami bwabo, ubu naho mu majyepfo bagira ubwami bwabo. Intero n'inyikirizo ni uko tugomba kwamagana ba rugigana bashaka guturira utwacu, ahubwo dushaka uburyo ariya mabuye natwe twayabyaza umusaruro tugatangira kuyakoresha. Icyo nababwira gikomeye cyane, twese turi umwe. Uyu mwami wakundwaga na buri wese umuzi, yaba amashyi menshi cyane ndetse Asumani wa kabiri nawe ahita afata ijambo. Mumbabarire kuba ngiye kuvuga nyuma y'umwami Hasani wa kabiri, intwari y'ibihe byose ubwoko bwacu bazahora bibuka. Mumbabarire kuba ngiye kuvuga nyuma y'umwami Hasani wa kane, intwari y'ibihe byose ubwoko bwacu bazahora bibuka. Ndibuka igihe kimwe nigeze gushaka kumurwanya mvuga ko bari abazungu nta kibi bakoze, ariko aka kanya nemeye ko Hasani wa kane ayobora ubwoko bwacu. Kandi ndakwinginze Hasani, n'ubyange n'ubyange urabuhemutse, niwite ku buryo ngana n'uko ungana ufite ubwenge ndashidikanywaho. Mu buryo budasanzwe kuri njye uri intwari. Icyizere tukugiriye kikubere ikiraro kigufasha gukomeza urugendo wiyemeje. Umugabekazi w'umwami Hasani nawe yahise afata ijambo. Murakoze murakarama. Uyu mwana wanjye rwose ntabwo natekereza ko yagira ubwenge nk'ubu. Isi yakundaga kurwanya ubwoko bwe gusa akabikora ku giti cye, ariko kuba aka kanya Hasani wa kane ahuje ubwoko bwacu ni intsinzi kuri twe. Twese turi umwe. Ku rundi ruhande, wa muganga wakoze virusi ari guhugura aba bakoloni ku bijyanye n'uko virusi imeze. Iyi virusi ni virusi mbi cyane, mugomba gukora ibishoboka byose ntizigere igera ku butaka bwacu. Mu gihe urukingo rwayo rutaragerageza ngo warebwe niba koko ari rwo rwayivura, buri muturage wacu wese turumuhe kuko ntihazagire uwandura. Dore ibimenyetso by'iyi virusi: iyi rwatangira gukorora agira ibicurane ndetse amaso agatukura, agira isereri nyinshi ndetse n'imbaraga zo kugira icyo akora zikabura. Iyi virusi ishobora kwica umuntu mu gihe kingana n'ukwezi gusa iyo ari umubiri udafite abasirikare. Iyi virusi ishobora kuyirwara ikakwica se nk'ibyumweru bibiri. Nk'uko twabigerageje, iyi virusi abantu 60% bayirwaye bashobora kuyikira, 40% cyangwa byakunda iyi virusi irabahitana. Iyi virusi iyo uyirwaye ugakororera ku muntu direct nawe tuyirwara, iyo uhumekeye ku muntu cyane iyi virusi urayimwanduza. Abantu bari muri iyo sale bategereje kuri ibyo ho gato, maze Musenyeri Badwin ahita avuga: nyakubahwa Jonathan, mu gihe utarabona urukingo ni gute twageza muri kariya karwa kananiranye kurusha ubundi ubwami bwabo bw'ubwirabure? Jonathan yakundaga kwambara rinete yazikuyemo gato y'ibyiringiro mu maso, ahita yongera aravuga: Musenyeri Badwin, namwe mwese munyumve, nimutekereze kuzagura ikosa ryo kujyana virusi mu gihe mudafite urukingo. Ibyo ni byo kosa umugabane wacu w'u Burayi waba ukoze mu gihe cyose wabayeho. Anderson wari urimo wakuriye abakoloni bari muri kariya karwa yahise ahaguruka: Dr. Jonathan, uri mu biki? Sintekereza ko wavuga utyo. Jonathan, watabaye abasirikare benshi mu ntambara y'isi, ubwo babaga barashwe benda gupfa bavuraga abakomereka ukabakiza n'ibindi byinshi wagiye ukora, uri kimwe uzagerageza muri amezi abiri. Ndahamya neza ko ruzaba ari urukingo rwa nyirabukoko muri ayo mezi abiri. Natwe ngo tuzaba tuje gutanga urukingo muri buriya bwoko. Sinzi niba utabibona, ubukungu bwacu buri kumanuka kubera zahabu zihambaye ziri muri kariya gace. Wowe shaka uburyo twajyana virusi muri kariya gace, aka kanya tubwira inzira zose zakorwa. Jonathan, utarashaka gutanga virusi utarabona urukingo yapfuye kubabwira nubwo atarabyishimiye. Ikintu kimwe cyatuma tujyana muri buriya bwami bwa kiriya gihugu, twajyana virusi, dufata abacakara twajyanyeyo tubazana n'inka 50 tuyibatereyemo, ubundi bashyire bene wabo
ubwo nibwo buryo buri hafi bushoboka twajyana virusi muri kano gace. Musenyeri Baldwin na Anderson batangiye kurebana, maze uwari wungirije Bwana Anderson ahita avuga. Bwana Jonathan, abacakara twabajyanye ubwabo bazi ko bagiye kwiga, kandi nabo bavuye bari bazi ko tubajyanye kwiga. Tekereza niba baje abo bacakara bakababwira ko batigeze bajyanwa mu ishuri, bakababwira buri kimwe cyose bakorewe, nyuma abaturage bakandura. Sinzi niba utabuze ubwenge bw'akana kayoboye ubwami kitwa Hasani. Umunagetse ko se yishwe twarabikoze mu buryo bw'ibanga, ntabwo twasigaye tuza kuba umuti ngo batwemere, kuko bakira ko n'ubundi ari twe twabizanye. Ndakeka nta jambo n'ubundi twagira muri kariya gace. Anderson yatekereje gato, ubundi ahita avuga. Ubundi buryo busigaye ni ukureba uburyo twinjira hariya bucece, tugashyira virusi mu mbeba, mu muntu se, cyangwa se tugafata indege tugashaka ahantu hari abantu benshi, twarangiza tugashyira mu mwuka tukabatera, cyangwa se tukajyanayo indege tukabaho mu ishyamba, tukaba mu ishyamba twishe imvura, haba tugafata virusi mu ifu tugashyira ahantu ikajya mu mazi. Ibyo byose ntabwo habura umuntu iyo mvura inyagira. Dr. Jonathan yahise yungamo. Bwana Anderson, mufate abanyafurika babayeho neza aho mutigeze mujyana mu bucakara, aho mwigishije babayeho neza mutwere nka batanu mu basubizi wabo. Nyuma y'iminsi itanu tujyari muri bya bihugu by'abakoloni hamwe n'izari gukorerwa virusi izamaraho mu gace k'ubwami bumwe buri ku mugabane wa Afurika. Aha abanyafurika bajyanyeyo bakomoka muri bwa bwami, Musenyeri Baldwin yahise ababwira. Murakoze ku bwo umwana utari mwiza twajyanye nawe mu gace kanyu, tubaha uburenganzira musubiramo Afurika. Turaboneyeho n'umwanya wo kubashimira uruhare rwanyu mu iterambere ry'ibihugu byacu. Uyu munsi tubajyanye muri icumi, ejo cyangwa ejo bundi bagenzi banyu bari hano nabo barataha. Impamvu dukoze ibi ni uko bene wanyu batubwiye ko turi abantu babi, batubwiye ko hari icyo tubashakaho. Ngira ngo mwebwe mwatubonye, hari uburyo mwatubonyemo. Twabaye amashuri muriga, bamwe muri mwe harabashatse abagore barabyara, harababaye abatunzi. Ibyo byose ntabwo twabikoze kubera ko tubanga gusa, reka tubanze niba ari indwara mwaba murwaye, nk'uko tubigenza kuri buri wese tubanza tugasuzuma mbere y'uko agenda. Ngira ngo ku mupaka murabibona. Batangiye kubatera ishinge ngo babapime niba koko babaye bazima, gusa si ibyo bashakaga, ahubwo icyo bashakaga kwari ukubatera virusi. Nyuma y'iminsi ibiri bafashe abantu babajyana mu ndege bahawe na leta baragenda ngo basubize iwabo. Bageze muri Domango, abaturage bamwe babyumvise biruka baza kureba ikibaye. Bamwe babonaga indege bakikanga, abari hanze birukira mu mazu, abari bari kuroba biruka bagana aho batazi. Ubwoba bwinshi babonagamo indege nibwo bwari bwabasagariye. Bamwe bayirebeye kure bagiye kubona babona hari abantu bayivuyemo basa nka bene wabo, maze baratungurwa bose bamaze kuvamo indege iragenda. Ubwo batanu bazanye batangiye kujya mu miryango kuri ronda rubuna mwatwicira imana n'abana yaga gupe namwe kureshya imana zacu mwazijije muri gereza muzikugeza ibyo kwizima ntabwo zigeze zicika intege mu rwanda ubwiyenge bw'ubwoko bwacu mwakanyishije abavandimwe tuvugana mutereka ariko iyo nimuhuje ubwoko ibyo nabaye intandaro y'urupfu rwa bamwe muri bene wacu mwifuje ko duhora hasi cyane yanyu abagerageje kuzamura ubwoko bwacu ngo nibura bugere aho bugera mukabesha disi batarakabye inzozi zabo. Tubabazwa kenshi no kwizihiza amasabukuru y'intwari zacu nubwo zimwe zapfuye urupfu rutasobanutse. Gusa hari umunsi muzarambirwa kwica bene wacu, umunsi muzarambirwa kudutoteza. Tuzarushaho gushyira hamwe nka bene wacu maze izo intwari zacu zatoteye zabimamo. Gusa twe ntabwo tuzatuma muvuga ko mudashobora guhumeka. Tuzarwanya byinshi mwe mwimakaje maze tuze imbere uyu mubumbe twarazwe na Nyagasani. Umunsi umwe natwe tuzayobora isi.
igihe kirageze Afrika. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza, ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'Abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana, kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira videwo z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukaba ubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Red Blue JD.